Reka mbacire umugani, mbabambuze umugano, nawe uzava imahanga bazasange sakindi ari ubukombe. Ntacu uzajana. Ajana imbwa mu isoko. N'umukobwa witwa Dunduri nakunze. Akabizu. Niba ari ibiti byawe rero wakongera. Mujinga. Saki. Mera cyane. Komera cyane. Ni sawa. Umeze ute? Ni fresh. Ni fresh? Iyi. Ese ko wakinyeje ibirerera byagenze ute? Ubu nibwo busitani bugezweho. Ni ukuri? Eh. Mbese cyagiye baguteye kacira byagenze ute? Ah. Nari mvuye ku isantire, abantu baranangira. Ibyo nari mfite byose barabinyaka. Byose? Abatabaje yose? Ah. Bari banyishe bamfutse iminwa kabona bagatereye hejuru. Bagatereye? Bagatereye ute? Nyereka. Sinakwereka. Bankoresheje ifindo. Umutobe bawushinga hasi. Ni gushinga hasi, inkweto barazijyana, igikapu me barakijana ubwo ngubwo. Ubwo wageze mu kuvuga ngo iki? None mudugudu yaraje. Nuko nyine abantu barirukanka, umudugudu aramerekeza. Ese amakuru ya Marume? Ameze neza. Ahubwo si wewe kudaheruka kuza kudusura. Ah, kiriya kigore bazanye simana kinshobokeye. Ahubwo si ahubwo rero namwe muranyoberaga. Uriya mugore yagutwara iki? Hey, ntabwo uzi ukuntu ankubitaga. He. Dusi. Hewe. Ubwo numvira nawe noneho. None yahita anyicira rimwe. Naragukunze nyine kwa kwezi. None se, oya, ibyo tube tubyihoreye. Ese ubu muracacuruza? Shuri ukubona twararuriye. Mwararuriye se nawe ko utanigeze no kunguriramo. Reka nkubwire rero. Niho wangaga kuza ubukibuzaga mba ngupfundagiraga imbada nk'umufuka. Umufuka se ko naje hari ubwo nigeze kumbwira ati ngicara nawe no guha umugati. Nga ubu ugiye kumbeshera. Urabeshaga. Uri igisambo ahubwo. Oya, nandi igisambo, umuntu w'Imana ntabwo abaga igisambo. Umuntu uzi Imana aba gute? Si umuntu w'Imana nyine, umuntu w'Imana. Basi papa rinera. Kigane papa rinera. Nta kundi nyine none. Oya, birumvikana ko ukeneye undi mwana murumuna wawe. Kuko n'ubundi kuba mu rugo wenyine ni ikibazo. Ariko se ubundi Nyiraneza ntabwo mujya muganira? Nyiraneza sinone twakina mu. Komera komera Ruda. Muraho neza papa. Uraho uraho wanyu. Muraho neza mushiti wa. Umeze mute? Meze neza. Misi myinshi. Ni byiki gihe. Ni mukobwa wawe. Ni mukobwa wanjye. Maze kubaga kumi. Kono se atari inkumi? Sizari minerira nabaye inkuma nkanye. Oya ndaza kubahamagara ndebe ko naba. Amakuru se? Ni sawa. Ese urava ko aje wowe? Cya nyine urumva hari akabazo mfite tuni hari. Uti? Ariko cya ugira umpa amakuru neza. Wampa amakuru yo kuri cya kukiriyo bya bimeze. Umva nkubwire Rudamu. Mu by'ukuri ejo bundi haje kuba ikibazo hara kwa Rukamba babura umwana. Urumva ko abaturanyi ba kwa Rukamba ntabwo twari kureka kugenda. Narabyumvise. Agiye kumufata ku mugongo turamutabara. Ariko ibyo nahuriyeho nabyo. Urarifashe. Umva nkubwire. Uriya abantu mu bandi ntabwo ari beza. Ntabwo ari beza. Dore muramu wawe uriya Sakindi. Ntabwo ari umuntu mwiza. None se papa ntuyogira icyo apfana nabo ko Sakindi? Uyu ni muramu wa Sakindi. Yewe Sakindi ni muramu wanjye. Uyu ni musaza w'umugore wa Sakindi. Ahubwo uretse ko twaje kugira ibyago nyine mushiki wanjye agapfa. Nicyo kibazo cyabaye. Nubwo rero aba mbese ubu sinzi ukuntu nabigusobanurira. Hari ndetse umukobwa wanjye wagize ngo uyu nubwo ari muramu wa Sakindi. Ugira ngo yarumvikana. Ariko Sakindi uri haruzi ngo ni umuntu. Ni ishano. Nawe uramuzi uri umwana. None haraza avuga ngo ngiye ndi umukire ngo wo ku cyaro. Ngo nanagukubita nkanakwica, ngo nkakuriha. Kandi umwana nawe ugenda umwana udatekereza. Ariko nabonaga uri muto utabizi. Arabizi. Ushobora kubura umwana mu mutwe uri mukuru. Uyu uratekereza ko isa uyu ni imfura yanjye. Yego, ariko nibyo. Ni imfura yanjye, niwe mwana w'ikinege nabyaye wenyine. Ntabwo rero yayoberwa ibiri gukorerwa papa wiwe. Reba, umva nkubwire, ejo bundi turi ku kirwa, uzi ukuntu Sakindi yari ameze? Yari ameze nk'intare iya yindi itoroshye. Kandi Sakindi naramubwiye ibintu bye nadaca bugufi ngo aganire n'abantu neza, yajya kuzana namubwiye navuga nti ibintu uri gukora ntari byo, urabuza urandebe. None se bishatse kuvuga ko Veronica ari umuteje urungaha? None ubwo hari undi? Veronica arakiri uriya mukobwa w'abaziga yararenganye. Sakindi niwe shami, ni kabutindi. Ubu se kari muramu wawe ageze iwawe kangahe? Ukuntu umuntu aba mubi bitewe n'umugabo yashatse. Nabyo byanashoboka. Biranashoboka nabyo ko kandi uyu mukobwa amaze kujijuka, urumva afite inama nzima. Uzi ko umuntu ashobora kuba mubi bitewe n'umugabo yashatse koko ni Bitewe n'umuryango agiyemo. Ariko ubundi ruda wari uzi n'ikindi? Hambere nari ndi kumwe n'umukozi, ndi kumwe n'abamariya, tuza guhura n'iryo shami ry'umugabo ngo musatire, nuko baratangira baratwitambitse. Umugore ati: "Se ibi kwitwitambika bimeze bite?" Aranuka we, aranuka we, aranuka we. Iwacu munkinisha ibintu birasetsa abantu nkazana abasore. Ingingo yanjye ntabwo ayizeho. Ngiye wambajije iki? Nanjye ndi nakubwiye ngo naragukunze. Wankunze se? Warankunze njyewe ko nyiri umwana inzi gukunda. Mbese kubwo utakunda? Banyereke mwese ko nzi ko uko Imana idukunda. Nyine gukundana nko kuvuga ngo chéri, chouchou. Ibyo se ndabizi. Nayo nabikwigisha nawe waba utabizi, none si ibyo ngibyo? Ay, ndacyari umwana. Aya, ariko humura. Ese ko bambujije gukunda ndi umwana none? Turi umwana, umuntu mukuru abaga umwana. Kujya batazantera inda. Uri umwana mutoya, ntabwo tuba duhagararanye hano. None se ko nkubajije amakuru ya marume, none hari ikindi nkubwiye? None si ibyo byo ntabyari birazamo ko ngukundaga? None se ko bambwiye ngo ninkunda ngo bazantera inda? Nzayigutera ngo usohoze. Ngo nge mbwire mama gutya? Ngo umubwire ngo iki? Ntabwo uzi ko ari ishana ariko. Ntacyo yagutwara. Ntacyo yantwara cabayi. None reka nigende, nimba uri kuzanamo ibyo bintu. Iyo ngingo ariko yigeho. Ndayigaho, sindabizi. Aho rudanga uriya muramu wawe rwose, nimushaka mumwicaze, mumwicaze. Nje ubwanjye naramubwiye ngo ibyo nakoze niba atarabibonye ntabwo njye naguhisha, uri kubyumva? Namubwiye ko ishimutwa rya mushiki we Kankindi narindiriye inyuma, nawe bamukubitira hariya, nabimubwiye ko narindiriye inyuma. Ndamubwira nti rero ngiye kumwihaniza, kandi igihano nzamuha nikitagera ku muryango we kizagera kuri we ubwe. Nawe uri muramu we, nushaka nawe ugenda ubimubwira. Njyewe uriya mugabo ntabwo agirwa inama, mba afite umutwe ufunze. He none? Njye naramubwiye nti nutemera kugira ngo uganire n'abantu mujye inama imwe, ntabwo uzuba kuzasenya. Ngenda. Njye turahigirana, arambwira ngo ni Sakindi, ni umukire wo ku cyaro, urabyumva? Ngabwo ngo nanjye ngazanyereka ibyo azankora. Udafite umutwe ufunze nyine ni ugupfa n'ubu. Oya, nyumvire. Ubwo rero umuntu ugirwa inama ntiyumve. Ni ku cyaro nyine, wumva se ari mu mujyi? Kuba ari ku cyaro ntabwo ari ku isi yose. Ubukererwe. Reka njyane uyu mukobwa mu rugo nuko mbasha. Ariko rero paparine urwo rukeneyemo n'akandi kana pe. Wumva abantu mwese muje uri gusonze mu ry'umukobwa Ariko wanjye uturutse ari kuva. Uzi kugira ngo ugire umukobwa umwe gutya atarakurikirwa? Umukobwa wanjye ni ikinege. Oya, ntakwiye kuba ikinege, akwiye kugira musaza we Cyakoze humura mukobwa wanjye. Birakwiriye. Ndaza kubiganira na mama wawe niba turebe ko twabishyira mu bikorwa. Ya kantu si sawa, ni ukuri. Da. Karame. Nta kibazo, tuzasubira, ariko ugende wihanize muramu wawe. Niyemera. Ntacyo. Sawa. Ubundi bintu tuzabivugana, ariko bikurikirane, uko biri kose bizagenda neza cyane. Uriya mugabo narabivuze ubwa mbere, ashwanye nanjye ndi muramu, ashwana na rimwe umugabo urambura ukambura n'ibyo kurya. Uriya mugabo papa nyine buriya ntiyari yamuzaniye umuceri kugira ngo arye amererwe neza, none bigezeho induru zigeze aha ngaha. Umuntu ucaka kenshi ntiyumve, azavanagurika ijosi kandi atungwe, niko birivuga.